Agira amakuru washuriwe, ngenda gukatiye ibyawe byose ndabisezeye. Mwene muzehe uzambone nkugarukiye, dore kuryoshya nibyo nari bimenyereye, uzakira abandi njye umugongo ndawuguteye. Ni impamo ya Mungu, umwana wanjye Yveston usigaye ukora étude. Covid we, usigaye ukora étude? Yego pa, iyi nisubiyeho. Ni ukuri ndayikora da, kandi biba biri kujyamo pe. Ikayi yawe ncuzingemo ahantu paje nkubaza ndebe ko uyitsinda. Akira pa, mbaza rwose, mbaza. Ndakurebera ahantu horoshye umunsi, ntabwo nkuvuna. Try to fail and never again, Covid petit. Bisobanuye iki? Icyongereza nakize kera, ariko bishatse kuvuga ngo gerageza wibuke ibyo twize, ibyo mwize kera. Ikibazo cya mbere: utazi ubwenge abona zeru mu ishuri. Uri mu mandazi, uri mu mandazi. Ushaka inka arayigura. Ukagurirwa igonero ryuzuye agafuka, ukaririsha voka, uri mu mandazi. N'uyu nguyu ni we. Uri mu mandazi, uri mu mandazi, uri mu mandazi. Akabura ntikaboneke ni uko kaba katabaho. Guma mu mandazi, guma mu mandazi. Sinyikoze se? Yesu we. Run. Ikindi wongera kwica n'undi akwicana nacyo. Utumviye se na nyina yumvira tonto. Yesu we. Guma mu mandazi, wowe uri mu mandazi. Ngiye kukubaza ikibazo cya nyuma. Ni ukuri pe. N'uyu nguyu ni we. Nukica ukabona ntakwicanye nacyo, umenye ko uwabyaye sogokuru wawe Rwabijare yabyaye imbwa ari indaya n'umujura. Gwinde. Usanze bari kubihohotera, N'uyu nguyu ni ninde wabanza kurengera ukamurenganura? Indaya. Ugize ngo Umaze kundusha intoryi, mva wa mwana we. Oya na. Nusanga bari kwihohotera, kira uzirwaneho pe. Yesu we. Uzirwaneho rwose. Listen. Listen.